umugabo w'icyamamare rugaje rwa mutimbo yari umuto niwe ku ngoma kuguma y'umwamiyi gahindiro uyu mwami gahindiro ngo yararashije rugaje rwa mutimbo ku buryo akatsi ko hepfo no ruguru y'inzira uwo yikiza kamwe ikizuho akiza kamukiza aho gahindira atangiye kuko umwamiyi ntapfa aratanga rubanda rwatangiye kuvuga ko gahindura yaruzwe na rugaju rwa mutimbo maze nyuma y'igihe kitari gito rugaje rwa mutimbo aratangwa nawe aricwa ubwo hari mu gihe mutara wa gatatu Rwogera yimaga ingoma na nyina nyiramavugo nyiramongi uyu nyiramavugwa nyiramongiwe yari umugabekazi akaba umugore wa gahindira re nawe nyina warwogera kubera ko mutara rwogera yimye ingoma akiri umwana yategekewe ingoma na nyina nyiramavugo nyiramongi nk'uko amategeko y’ibwami biteganyaga muri iyo myaka akaba yarabayeho ahasaga mu mwaka w'igihumbi magana inani ubwo rero icyo gihe rugaje urwa mutimbo rero afite bene nyina aribo bo gashikazi ndetse na munene uyu gashikazi akagira inka zitwaga uruhango iriryo aricyo ry'inka zo gashikazi ka mutimbo umuvandimwe wa rugaju rwa mutimbo urwo ruhango rwa gashyikazi ni rwo insinga migani ngo arareba nk'uruhango zireba amasaka iyi ni insinsi tivi mu gutegura iki kiganiro nifashishije igitabo cyitwa ibirahuri by'insinga igitabo cya mbere icapisho ryacyo rya gatatu kikaba igitabo cyatangajwe ubwa mbere mu mwaka w'igihumbi na mirongo inani mu gihe icapisho rya gatatu ryatangajwe umwaka w'ibihumbi bibiri na gatanu ritangazwa n'icyahozeho minisiteri y'urubyiruko umuco na siporo igihe ukibateguriye nkaba ngiye no kukibagezaho nitwike safari mbahaye ikaze reka mbabwire ntimufite interineti nimusure insinzi TV. musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungure ubumenyi nimuhave kandi mudakoze sabusikarayibe kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho. insinzi TV, isoko y'inkuru zicukumbuye zica impuha nkarareba nkuruhango zireba amasaka uyu mugari bawuciyeho wabonye umuntu ateze amaso utari bumuhe icyo yihaga nibwo bavuga ngo nkarareba nkuruhango zireba amasaka wakomotse ku nka za gacikazi ka mutimbo ahasaga mu mwaka w'igihumbi magana inani hambere ku ngoma kungoma y'uha Gahindiro hariho umugabo w'umutonnyi witwagaragaje rwa mutimbo yari yarakize birambuye afite akatsiko hepfo na ruguru y'inzira shebuje gahindira amaze gutanga kuko umwami ntapfa aratanga rubanda ruvuga ko rugwaje urwa mutimbo ari we wamuroze i bwamubwo barabyemera ubwo hari mu rwimo rwa rwogerana nyina avuga nyiramongi nk'uko ibi twabibonye mu ntangiriro z'ikiganiro ubwo bamaze kubyemera bagumya gushaka uburyo bazatanga urwaje rwa mutimbo ngo yicwe ariko bikananirana kuko rugwaje urwa mutimbo nawe yari umunyamaboko yari umuntu ukomeye ku buryo bitapfa koroha mbese yasaga n'utwara u rwanda rwose akubitiweho no guhaka neza abo yarahatse baramukundaguritse bagenzi be bo mu butoni batamwiyumvagamo abo nibo bamwangaga cyane bamuziza ubutoni yabasumbyaga. Kubera ko icyo yashakaga kuri Gahindiro cyose yagihabwaga, Uwo yica akamwica, uwo akiza akamukiza. Nuko Rwaju rwa Mutimba akomeza kujya mu makuba y'ibwami. Ndetse na rubanda rugufi barabimenya bikwira u Rwanda bavuga ko Rwaju rwa Mutimba bagiye kumutanga. Ubwo Rwaju yari afite barumuna abu witwaga Gashikazi, nuwitwaga Munene, ariko Munene we Gahindiro yasize amaze kumutanga. Hari hasigaye uwo Rwaju ndetse n'Agashikazi. Gusa Gashikazi akagira inka zitwaga uruhango. akazibwiriza mu rukaryi rwose ariko zigataha imasaka aho masaka kari agacu muri kigali ngo ari muri kanombe ubu ni igice cyo mu mugi wa kigali aho rero masaka ntishyo ry'uwo gashikazi zari zifite ikiraro kuri iyo ngoma ya yoha igahindiro urwo rukaryi rwose gashikaz akarukoma inka za rubanda rund arazijujubya ntizihakoze urwara uretse gusiza bamuhongereraga rubanda rero bakomeza kuvuga ko ibwami bashaka kwica rugaju baramutinyuka reka bagenzi be ntibamuciraga n'akari urutega bigeze ubwo abantu bo mu rukargi basenye ikiraro cy'inka za gashikazi zonyine zitwaga uruhango barazimenesha barazihavana kuva ubwo aho zigiye hose bakazamagana maze zagera igihe zatahiraga zikareba kuri uwo musozi wa masaka ubwo ahari zibwiraga ko za usuraho bikubitiweho no gusonza bikomeza kugenda bityo kugeza igihe i baviriye ku izima bakicara urwaje rwa mutimbo ubwo rwaje rwa mutimbo amaze gupfa ingabo ze zitwaga uruyange ndetse n'inka ze zitwaga ingeyo n'ibintu bye byose bigabanwa na rwakagara uyu rwakagara yari umutwaro wasimbuye rugage rwa mutimbo wari umaze gutangwa n'umwami mutara rwogera kubera ko twabonye ko byavuga ko yaba yararoze umwami yuha igahindiro nyine ariko kandi uyu rwakagara ari musaza wa nyiramavugo nyiramongi nyina wari rwogera ubwo rero rwakagara amaze kugabana ibya rugage rwa mutimbo abashumba barageraga inka za gacika zizitwa guruhango bamubwira ko abantu b’imasaka bazikomye bumvise ko rugage ari mu makuba ubwo amaganya yabo abashumba n'ubu bituma rwakagara yategeka ko bazisubizayo nuko kuvugwa mu rwanda babo n' umuntu manjire warebana aho yajya gayisyikira ariko atakibasha kuho ibonekeza atega barama bakamugiranya n'izo nk'a zagashika zizarebaga imasaka aho ikiraro cyazo cyahoze ariko zitagishobora gusubirayo bakavuga rero batarareba nk'uruhango zireba amasaka ubwo kureba nk'uruhango zireba amasaka bisobanura gutega abalama utari buguhe cyo wihaga igihe ushakiye guhindurwa no guhanga amaso utari buguhe nuko insigamigani yahamye n'ubwo rwa kagare yategetse ko uruhango rusubizwa imasaka ntibyabujije abantu gukomeza kuvuga ko utega barampa icyo yabashaga kwihambere abareba nk'uruhango zireba amasaka nsoza kuri iyi ngingo navuga ko neza yigendera nubwo hari abadashobora kunyurwa muri bimwe mu biganiro n'ibitekerezo bivuga ko byakomutse ku mibereho y'abanyarwanda bo ku ngoma z'abami akenshi usanga kurogana byari ingingo ikunda kugarukwaho cyane aho wasangaga umuntu apfuye abandi batene runaka wa muroze kandi wenda atari nabyo cyane bikaba byarakundaga kuba ku ngoma z'abami aho barebaga umutoni wa runaka bakavuga ngo niwe wa muroze kubera umubano wihariye babaga bafitanye ndetse n'uburyo bameranye ibi ni bimwe mu byatumaga rimwe na rimwe usanga amakosa y'umuntu undi bafitanye isano yayazizwa kuko yavuzwe na benshi cyane nibyo byabaye kuri gashirika wazize amakosa y'umuvandimwe we ahanini biturutse ku ishyari ry'ubutoni umuntu muhurira ahantu hatandukanye mukorana muganira mbese mubana umunsi ku munsi ntibikwiye ko mugirana ishyari kuko ishyari rirasenya muri iki gihe ubufatanye niyo ntego izana insinzi mu bantu aho kumva ko hari ukwiye kubuzwa amahirwe afite kugira ngo aharagaragare nabi mu bandi inama yo kugera ku nsinzi igaragara niyo abantu bakenera umunsi ku munsi igihe ubagezaho iki kiganiro nifuza ko ishyari rero itakubakirwaho umuryango utekanye kandi ukenewe na buri wese ahubwo kumva ikibazo cy'undi ukamufasha uko ushoboye n'iyo nsinzi nyayo urugero rwiza ko unsigamo ingana arareba nk'uruhango zireba amasaka ni ubwo rwakagara akimara guhabwa ibyo rugashyirwa mutimbo yari afite yaje kubwirwa ko inka z'umuvandimwe zaciwe aho zahoze ntiyagira nk'uko rubanda rundi babyifuje bamubuza amata ahubwo kemera ko inka zisubira ku musozi zamereyeho neza nihita ku bindi byavuzwe kuri rugaju rwa mutimbo ngo wenga bigendereho ahubwo yakoze ibyo yasabwaga nk'umuntu ategeka ko uruhango rusubira mu kiraro cyazo kuri iyi ngingo kandi umuyobozi mwiza nu kwiye kumva ikibazo akagishakira igisubizo kandi mu mahoro nsoza rero jya nawe turagaye abagiriye ishyari mutimbo ryatumye uruhango z'urumanga nta cyaha zifite tukanashima umutware rw'akagariro wamenya icyo uruhango zawuza akazimenyera uruguririzi zikongera gukamwa ndabashimiye cyane kandi mbararikira kuzakurikira ibindi bice by'insigamigani zabaye ubukombi mu mibereho y'abanyarwanda zaba izakomotse ku bantu ku bintu ndetse n'ahantueauasaionsigamugani ikoye yayes5 um yabuii oma ywanda ayeuagaaanzenoa wizungurwe n'abagombaga kumuzungura ariko harimo imvugo zikomeye cyane ndetse zikakaye tujya ngo tuganire kuri uyu mwanya mu minota itarenga irindwi muri kumwe n'andi umusizi y'insanzabera jean dodire intiti itekereze ingoma Ngiye kuba byinshi by'amateka akomeye cyangwa se mutasobanukiwe avugwa muri insiga arareba nk'uruhango zireba i masaka ngaho rero ntusige igicanuro cy'impanuro TV ubundi nkubwire mubwire yuha gasobetse muri izi nsigamugane arareba nk'uruhango zireba i masaka mu mateka y'u rwanda ngo uruhango zari inka za rugahaju rwa mutimbo ese rugaju rwa mutimbo ubundi ni indi iyo ujyanye inyurabwenge mu muco n'amateka y'u rwanda cyane cyane mu gisata cyo kwigarura ibihugu ubundi rugaju rwa mutimbo yari umushamba yinjiye mu ngoma y'u rwanda ate kandi abashambo baragengaga igihugu cyandorwa cyavaga hariya karangazi kikagera za mbarara ubundi ndorwa yigaruriwe ku ngoma y'umwami witwaga kirima rujugira ahasaga mu gihumbi magana cyenda ahasaga mu gihumbi magana atandatu mirongo icyenda na gatanu icyo gihe umuhungu we witwaga kigira indabarasa yari igikomangoma niwe wafashije u rwanda kwigarurira indorwa ndetse hategekana imbaraga zikomeye cyane kugira ngo hatazamwigaranzura ari nacyo cyatumye ashyira urugo rwe rukomeye ahitwa impamvu kugira ngo ahangane n'abashambo bari batangiye kumwimugomekaho. mu nyuma yaho nibwo uzasanga mu gisata cy'ubutwari bw'u rwanda cy'ubwami bw'u rwanda buri inyuma ya kigali nako cy'irima rujugira ariho hakunda kugaragara abashambo benshi barimo rugaju rwa ruga, mutimbo watwaraga umutwe wumurangangoma witwaga abashakamba o kungoma yahigahoindiro ari naho muzasanga n'abandi bakomeye cyane barimo bisangwa bya rugombo ituri bari umutwari w'imitwe y'ingabo 3 yabayeho kungoma y'umwami kigerirwabiri ikindi bisangwa bya rugombo ituri ni umwe mu batunzi bakomeye mu rwanda batunze inka nyinshi kuruta abandi kuva rwabaho kuko yatunze isanzu isanzu mu muco n'amateka y'urwanda ni nk'ibihumbi miongo itatu na bibiri zose m uumva ariigihangange gikomeye abo ni bashambo bigaragaje mu muco n'amateka y'urwanda ariko ntabwo byamuhiriye kuko yabaye umutoni kwa gahindiro ari umutwari ukomeye cyane kungoma ye anamutwarira n'umutwe wmurangagoma tuutse uko umutwewmurangangoma zari ingabo zishinzwe kurinda umwami nabo mumuryango we aza kumwivugana nyiramavugo nyiramongi amuziza yuko ariwo wishe gahindira ariko se yaba yaramwishe ati nta mwamera nyuma agatanga ibyo ntibabimenye kuko n'abaziraga uburwayi babihererezaga ku barozi hanyuma kuko rugaju rwa mutimbo ariwo wari ukomeye kuri iyo ngoma nyiramongi aravuga ati ni wowe wamwishe ugomba kubiryozwa ariko se kuki yavugwa nyiramongi kandi rwogera yari ari nyigoma tubitse yuko rwogera ingoma mu gihumbi magana inani na kabiri ahiye afite imyaka umunani ni uko ngombwa umuco n'amateka y'u rwanda umwami yoye imaga afite imyaka umunani cyangwa akiri muto yagombaga gutwarirwa na nyina kugeza agejeje imyaka makumyabiri agahabwa inyonga ubundi agatwara igihugu ni uko ngombwa rero mu gihe cya rwa Mutimbo igihugu cyatwarwaga na nyiramongi agitwarira rwogera wari ukiri umwana wumva ko niwe wahatangiye guhangana n'abandi bakomeye cyane bari bariho ku kungoma y'umugabo we y'igahindiro muri iki gihe ni naho dusanga umubabo w'igihangange cyane witwaga binumbiri binumbiri ese mwaba mumuzi binumbiri ni igihangange cy'umuzigaba cyabayeho kungoma y'igahindiro ariko rwogera amaze kwigira hejuru kimwe na nyina baravuga bati abantu bose b'ibihangange batoni ku ngoma ya data bagomba kurekura bakagenda natwe tugasigara dutwaye igihugu nuko binumbiri baramuca bamuca i rwanda ngo ajye gutura mu mahanga binumbiri abigira amayeri agira ugucakura arangije yurira igiti cy’ibwami mu rugo rwa rwogera ageze mu giti ninjoro atangira kwirimbisha indirimbo z'umuco gakondo ninjoro ribwami bati uwo muntu urimo kuririmbira mu giti yaba arinde ijwi rye baturiya n'ibinumbiri rwongere ati binumbiri kuri mu giti urakora iki ko naguca iyi rwanda binumbiramo mubwira ati ese mwamenya agasa n'iwe mu gihugu cyawe ntigire mu gihugu cy'inyoni none ubwo muranshakaho iki maze ibwami babonye iyo mvugo yuje ubuhanga batega abamanuka mu giti uhawe umuriro iwunamuriwe icumu ugenda usugire usagambe abo bose ni ibihangange byabaye ku ngoma ya gahinduro kandi byakoze agashya ku ngoma ya rwogera ariko uko biri kose bose ntabwo bigeze biba cyoro ngo bayirye bayirundure ahubwo babayeho mu buzima bugoye kugeza ubwo imitungo yabo yigabirwa n'abandi kubera yuko bari bamaje kubica bagashira kugira ngo babise abandi ni uko rero ngayo nguko ng’ibyo iby'uruhango zireba i masaka wumva ko ni amateka mwumvisha munsi igamigane ariko mbabwiye inkomoko yabo bose bavugamo nka rugaje urwa mutimbo barwogera banyiramongi iherezo ryabo ndetse n'uburyo abashambo bagiye binjira gahoro gahoro mu ngomo y'u rwanda bakaba n'ibihangange nyuma yaho igihugu cyabo kigaruriwe na kigeri ndabarasa gikomo ngoma afatanyije na se kirimarujugiro ariko kandi hari ibindi bitabo shobora gukuramo amateka akomeye kandi akakaye yarushaho kukubaka muri filozofi nyarwanda harimo igitabo cyitwa imizi y'u rwanda kivuga amateka mbere yuko rwanda rubaho ibig9 byarugize aho byari biherereye nihangabuhanga mukububaka kuging rwanda rushinga imizi rutakira amashyamba ya kimeza aubwo ari gakondo ibihugu bituwe mbanza zubatse urwanda rugahagitinyro kirimo amateka y'umushinga wo kubaka rwanda waduhaweho umurage kugin tunguruze wiire imbere dushyireho uruhare rwacu urwanda rushinga imizi n'imiganda ni igitabo citwa iyoroka ry'abanyarwanda inkomoko y'imiryango migari kirimo isingizo kirimo amateka y'imiryango migari ubumwe bwacu ndetse naya miryango muvuga <laughs> go itera umwaku nticyabuze kuyivugaho harimo ibirangamuryango nabyabindi byaciye ibintu by'ahtta n'abatutsi kivuga inkomoko yabyo harimo igitabo citwa intwaro y'izahabo yakibana u rwanda rikongera kubaho igitabo kivuga ibigwi ibirinduro bya perezida paul kagame wabaye umutabazi w'umucunguzi w'u rwanda wauhengamuyerukongera kubaho u uie kuzima rujimijwe n'abadakunda u rwanda abagomemaramurage mo mu gihe cya repubulika mbere ndetse kugeza na nubu, nubu. ibyo nibihagarariye ibindi mirongo icyenda n'umunani soje kwandika ngaho rero umuco mu buvanganzo intwari z’imbanza z'imbanzareroka ry'abanyarwanda intwari y'izahabu imizi y'u rwanda ni bimwe TV iharanira kugenda itoranyamo ibikubereye ubundi tukakubwira amateka y'umuco w'abanyarwanda ngaho rero ntube kuri iki gicaniro cy'impanuro ntube kuri iyi ntango y'abatangana twayiteretse ushyiramo umuheha ubundi usome ibivunure nduzi ko hacurura rubanda imana y'u rwanda ihorana nawe urakoze kandi urakarama ndi munyuza ngo worwango rwa mu mahindinda zikotaniye umujyi rwarugamba narukenesheje banyaginyagira bahiziye ni rugaragara aho batinya imyato nkinganyi ngo nkururinde ugutsinda agatsinda kwitabara undi imena cyane ahubwo reba inyemamugabe bigagane na ashiko mu biganza mpunyigajorya munana ese nihe wakumvira ibiganiro byigisha amateka n'ubutwari bw'abanyarwanda nihe se wakumvira ibiganiro byigisha umuco utari y'ico nta handi ni kuri ya TV yutubu TV irashimira abakoze sabusikarayibi inashishikariza abatarabikora kudacikwa n'ibi biganiro byiza byigisha inzitivi ni igicumbi cy'ubumenyi bushingiye ku mateka n'umuco nyarwanda